Ndamufata pe, ndagukeneye, ndamukunda. Burya nanjye Bakurebe, bakurebe. Mureba nakonoje muhore. Oya, bakurebe, ndakakwambura. Ruhara dufashe. Nanjye mbashenge. Ndagukeneye. Ingoga nshuti Mvuga nkazariyemo cyayi cyo ku cyamabuye. Ndagashyira kuri bavuge, ndagushyira kuri kandi isahari igenwa ari amahirika, nuko isahari igenwa ari amahirika. Bavuge bose. Waje yiruka niza. Bavuge bose. Yariza yatsi wo mu bazamu, nuko icyo gihe musanganiza gasigisi nsanga impangu ihani ijosi na ruhamya. Ariko Rwizirinka yajyaga yimuka imbere imbata. Ariko ndajya kumushaka. Yajyaga ishoka izuru rikavugiriza, ariko bagira nabi barazijyana. Nuko ngiye kwiheba mbona abagabo, reka mbabwire ibihango byanjye. Baguha icyuma ko nabonye gishobora. Reka mbabwire ibihango byanjye. Abanza deni wa mama dukurikirana bugeha nyihiriye rwizihiringa nakabagabo wa mwene ryamuge mu muhanga nabunyuguri mwene munyangando wa mugabo wambaye inka nuzuye ikijibararo azakanizi yo mwiza w'inshuti yanjye ni mwene kambari ntajananga yambaye inka twicaye kuri banki ni hafi ya Kabigogo mu Kijote, yambaye ntwari idahiga ibinyoma. Umpe nimero zabo zose ndakiboherereza. Busoro burya nsigaye mvuga ko yambaye ubutaka budapfa na Silivani wo kwa Gahinga. Abana ushaka nkonyoherereza. Ndakarihungu wa rudacumura, nuko bambi nkabandanguranwa abo bagogwe nanjye ubwo nkarunda ndahonje umugogwe. Bose ndakibaha. Ujya kadihoni ni se wa Shanse, ujya yambaye nka twicaye mwansenga, ariko na Samweli wo mu basangu wa mugabo utuye ku Mukamira nawe yambaye nkagira gatatu na nkanika mwiza wo kwa Buyonga. Bwa mbere yambanje ingabo nziza ampete nziza tugize bunyori yanze gucika yabyaye babiri ntibujya mu karubugu mutsobe ni mushiki wa burigadi ye Mukamira yagiye inama we nakaneza, nuko bajya inama barayinuganya, nuko bancombera ku ngaragari buno batuye muri etaje. Amikano mwiza wo kwa Karayi burya yambaye twica aranyigisenyi aminka agacendegera umuhanga wa mugabo wabaye burugumesiteri ikibirira na Mugisha mwiza wa Kabuyombo ni wa muhanga utarahararukwa abantu nawe yambaye inkagira kabiri. Aminka Samweli wo mu Baganzu yambaye inka n'imfizi, ujya yambaye imfiza mbuza gutira kandi burya imfizi ikomeza umugabo. Aminka rwa Muningi wo mu Base akaba umuseye kuma bahanga Vianney mwiza wo mu Basinga ni nyiri pisiko n'igisenyi yambaye ishashi y'ikibara ariko njya kuyicura iri mu gishwati no kusimbuka ico bita umuringoti maze usimbutse turagereka bituma nyita usa na Ruharaza. Ubu nayise na rwego yanjye ijimburiza abana kugenda mu mazu, ariko nayo yankoreye ikizame yabyaye inyana ya mbere nyiha Peteri inshuti yanjye, iya kabiri nyiha Gahire wa Sebatware nanjye imbyarira ipiruje ibyaye imfizi nyiha Kama atari waziragwira. Ndavuga ngo abahumuro ndabakunda ujya Petero yambaye mugabo yanjye aje gishoku Ruharaza reba hano bareba abahumuro. Ariko na eshoye suka igisanza kwa se wahutu umwega. Ngo nshuti yanjye. Nari mfite n'inka y'inzobe ishoboye urugu nayihawe na generali. Ni generali wo mu bacenje, ariko na generali wa dari nawe yankoze mu biganza. Kabyara. Baravuze ngo nugera mu kibanza aho muhite mukoma amashyi, ubone mwinyamanza ayo mashyi kirabutsa bugerengero ya mbere y'inyama, amashyi yo mu bahumuro ndakabambura ku mukamira kamatari iwe nshuti yanjye. Uhabwa inka n'ibyene nyina biraguma, aminga mpirwa na Nsababera, nakazoza nakanyamahoro, nakajoni na Siribani, ariko kajoni yambange kanyije na Edeni, tugira impanga dukurikirana, tugira impanga mu ndekwe zagahiga. Aminga zatunga wo kwa Ruvuguta wa Muhanga wituriye mu Buraya, wari mu maremba agana Igikondo kandi bujye yibugesera. Nuko aminga mwambutsa wa Gahundi jya kuzitambagira amubwiyeza, ariko ndazitegera ndazirora mbonye ntazirambiwe mfa kugenda. Nuko arayisobanura Pasikari, ariko yincuriye ndishima, nsigaye mvuga ngo ntuzi ubwoko bukoma impamira. Aminga mpigo wo kwa Gatumba ujya yambaye yarubyirukana, jya kuyicurira muri Kongo, ariko nari najanye naziragwira, ansanga nyina yabyaye impanga ziyikurikira, nsigaye mvuga ko yambaye ingikoma impanga. Iyo mvuze abana kugenda mu mazu no kwinzira bishu zikayifunga, yatumye ntura mu manza uhora mbanze imigabo sheja gapagani jya kuyicurira muri kuri tera umusozi wa Ntare, mbonye ari nziza cyane bituma nyitikira umubende, nuko nahise isugi yakaniga mu gishwati utagira mwene sa jyana ingonera, mbese uramuzi Rukeba wanjye, ni Rukeba mwene Munyabugondo mu rugabano rwa Karehe n'Amasisi, yari yaranyihereye Rukarata, ariko ingoma mbi sinayitunga, ariko ntacyo bintwaye mfite aba bagabo amaraso meza aruta amakota, ntabwo ndi umukombata ndi umuhanga, njyewe ndi mwene nyina wazikuze, ariko nkagira n'ingweba n'indangamuntu, ntabwo ndi ingurube njye nyansora mu karere mfite itarasi nkuko gashingiye umuhanzi. Yesu wangu. Sendege.